Reka dusangire icyumweru tugiyemo. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana ifite ububasha n'ubushobozi, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Data wa twese uri mu ijuru, watubyaje agakiza, utubyaza umwuka, turabigushimiye Data we, tugushimiye ko ari we Mana yonyine, mu biri mu ijuru no buri mu isi nta yindi Mana ihwanye nawe. Duciye bugufi ngo mbere na mbere ubanze utubabarire, utweze dutunganye, turi abanyantege nke Data we, duciye bugufi, turi abanyabyaha, ntacyo turi cyo, ariko duciye bugufi imbere yawe kugira ngo utweze dukureho umugayo w'ibyaha, ibirego byose Satani yatukuregaho bitatuma twegera ubwiza bwawe. Ndakwinginze kugira ngo utubabarire, utweze, udutunganye Data we, dukureho umugayo w'ibibi, dukureho umugayo w'ibyaha, dukureho umugayo wa Satani Data we, ibintu byose twakoze, ibyo twatekereje, ibyo twavuze, ibyo twarebye, ikintu cyose twakoze kidahabanye n'ubushake bwawe Mwami. Ndakwinginze kugira ngo utubabarire. Ndakwinginze kugira ngo muri uyu mwanya ubane natwe, ineza yawe iganze ku buzima bwacu Mwami. Ineza yawe igaragare, dore tugiye kwinjira mu cyumweru gishyashya, twanagitangiye. Ndakwinginze kugira ngo uzabane natwe muri iki cyumweru, uzahaze ukwifuza kwacu, kandi niba hari n'ibibi dutegereje, uzabane natwe, uzatwigishe kubicamo, kandi uzaturinde Data guca mu bigoye. Nitunabicamo Data arizo nzira uzacishamo imigisha yacu, reka tuzabicemo twemye, tubinyujijwemo Data no kumenya ijambo ryawe. Kuko ijambo ryawe niryo rijya ridukomeza rikatunyuza mu bihe bigoye. Reka iryo jambo tuzarifate turibike ku mutima wacu, ribashe kutunyuza mu bintu bigoye. Iki cyumweru reka kizabe icy'umugisha, njyewe n'uyu muntu turakumwanga, reka kizabe icyumweru kidasanzwe, uzatubere Imana, uzagira ikintu cy'igitangaza gihambaye ukora muri iki cyumweru. Ni mu izina rya Yesu Kristo mbisenye mbyizeye. Amen.